uyu mukobwa bivuze ngo ni double agent akora MI6 yigize umu IT kandi akaba akorera n'ikigo cy'ubutasi ngo cyitwa The Chata bo ni bande turaza kubamenya umukobwa bazi nk'umusivile yita yiba umutaka uyu mukobwa mwibuka muri Wonder Woman ni icyamamare cyane reba filime byiza reka tumutega umutego ndaguha umuti uzamusige najye gusambana uzamenya ikimenyetso na umuti ndumusiga rero uzamenya yuko ko yasambanye aho azajya kuryama muri logi yaba ari logi yaba ari iwawe yaba mu rugo rw'umuntu azahita asambana bazaryamana ibitsina bizafatana hari abagore wenda abagabo babo batashye abaje kugaruza abagabo babo kandi banyamuvura ukamutangira ibitambo n'ibiki waza hano nanya akubwira ibyo ukora wakongera kumuruga namutsiritse yankuba yamukubita iyo uje hano umwana we bamujyanye kuzimu ko turavuze gakondo twe tumugukurirayo simbike cyane mwumvise inkuru mu Rwanda yacicikanye y'abantu bafashwe bari gusambana n'umugabo ufashe umugore bari gusambana nyuma baza kubafatanya ibitsina ariko byavugwaga nyine byanagaragaye mu mashusho ariko nyuma biza no gufatanurwa cyangwa se haza kuboneka umuganga wagize uruhare mu kubafatanya ibitsina ariko na nyuma za kubafatanura nakomeje kumva mfite ideni n'umwenda byo gushaka kuko n'umuganga arihe ubundi se biriya bintu bibaho birashoboka ndaje rero bambwiye ko umuganga akorera hafi hano reka tunyaruke tujyeyo turebe ubundi tuze kuba twagerageza ndetse no kubaza bikorwa bite bigenda bite ndasa numva naho bitanyura ariko no kugeraho tukareba uko byaba bimeze hanyuma ubwo byinshi mwibazaga ku bijyanye n'ubwo buvuzi hari abifata nk'uburozi turaza kumenya byose muranyemera ninjireyo turebe n'ibiki bikorerwamo abikora ati ubundi akorera he ubundi se ko cyagiye numvise avuga kanya gatoya byaba koko biriya bintu ari iby'ukuri cyangwa se kwa ari ugutwika cyangwa gutegura nk'uko bikunda kumvikana hirya no hino ndajanga kugira ngo turebe reality yabyo cyangwa se ukuri kwa nyabyo dukomeze tubane rero subscribe uje nitwa Rugamba n'ubundi turaza kubimenya hanyuma rero icyumba nyinjiyemo mwakabyaramwe nubwo ambanza uburenganzira kugira ngo tubagane na muganga wo gatoya waramutse ukagira mwaramutse neza turakomeye mugabo ntumva mfite ubwoba haya ntabwo ari ubwoba ni nkuko wajya kwa muganga kwivuza ahandi hose buriya habaho amavuriro abiri habaho indwara zitandukanye hari indwara umuntu ajya kwa muganga za kizungu akabaho n'indwara za gakondo rero umuntu atugana zisanzwe mukajya mu kizungu nose ugiye kwivuza indwara za kizungu ugira ubwoba ni ibintu bisanzwe kubonamo ibintu by'impyisi murabona n'impu zitandukanye ukabonamo n'inyoni do aka ni akanyoni ko mu mazi ko mu mazi aka ni akanyoni ko mu mazi wakabonye n'inzani bavuga ngo ni inyoni zo mu mazi iyo tuyikuyemo yuko itunzwe n'amazi ihita ipfa iyi ngiyi tuyitsirikishirizaho iki abantu tumaze kuvura iratsirika iratsirika iyi ngiyi abantu nari mbabwiye ndi kwinjira hariya hanze naje nikandagira ariko birangiye ninjiyemo hanyuma nari nababwiye ko ari umugabo wigeze kugaragara yafatanyije ibitsina by'abantu aranabifatanura ni story isa n'iyacicikanye hari nkugezeho abantu bakomeje kuvuga se uwo mugabo ni bitebye ubwo rero ndashe sinzi okay hano urabona hari umugore uba ufite wenda akaguca inyuma bikarenga kamere zawe ukihangana bikarenga ubwo noneho rero kuno gahunda yari imeze uriya mugabo yari inshuti yanjye noneho tugasangira icupa kandi umugore wanjye arimo kuca inyuma nkamubwira reka
noneho akambwira ati arimo kuwuca inyuma, muha umuti wa mbere wo kugira ngo mukunde. Umugabo arambwira ati nubwo arimo kunkunda ariko arimo kuwuca inyuma. Ndamubwira nti rero nta muntu wamenya niba guca koko inyuma, ibyiza reka tumutege umutego, ndaguha umuti uzamusige, najya gusambana uzamenya ikimenyetso. Yagiye aba ari amagambo y'abantu cyangwa nawe ubyemera. Ni umuntu yemerewe ko yasambanye yaguye mu cyuho, ni umuti umusiga rero uzamenya yuko ko yasambanye, aho azajya kuryama muri rogi, yaba ari rogi yaba ari iwawe yaba mu rugo rw'umuntu, azahita asambana, bazaryamana ibitsina bizafatana. Nimara gufatana nta wundi muti bazaguhamagara, niwe wemeye gushyira urufunguzo rwa nyuma. Nibaguhamagara nawe uzahamagara nze nk'undi muti tubamatanurishe. Niho gahunda yagenze. Ngenda Twizeyimana Vincent, ariko abantu bazi ku izina rya Mustafa. Ndagira ngo ubwo ninjiyemo numvaga hari nakubwira ngo tuganire hariya muri salo, numvaga mu kanya mfite ubwoba, ariko ubwo mpumurije umbwira ko ari ubuvuzi nyine. Ubuvuzi ntacyo, ni ubuvuzi gakondo. Twese ko tutaruba tukaba tutica. Kare. None se muga niba ufatanya ibitsina by'abantu, ubushatse ntiwambwira ati mu kanya nuvuga bikunanire. Umuntu kereka ari icyaha wakoze. Ntabwo byakora. Ngo nta mwohote. Niyo mpamvu tugira n'amahembe hano menshi. N'amahembe dore n'utumuga hariya. Aya mahembe we twabishatse yavuga, ariko ni ibanga. Yavuga ko n'agacuma, kino gicuma kera babasaza nitwo babandishaga, bagiye gutya bagakaraba gutya bavuga ibyo bagomba kuvuga, bagiye kwita amazina abana babo. Urabona ikindi kiboro urakibona neza, harimo insina, harimo urugano. Hano haba harimo umuti bita urugarura, rugarura ibyibwe. Uru ni uruheza, imbere haba harimo uruheza. Ubu ngubu ushobora kuguho gatoya ukazatera nko mu insina, umuntu yajya nko kukuba igitoki agaheramo, ariko ni uburozi ntabwo dukunda kubitanga. Tugira ibintu byinshi cyane. Bivuze ngo mbonye mu insina akagenda akashyira mu rutoki agaheramo. Abantu barara batima ibitoki bahita baheramo mu gitondo kamusanga. N'umuti twakoresheje twawukuye muri kino kintu, uriya ufatanyisha umugore yaguciye inyuma, nawe dukoresha mu rutoki, ariko bari ubwoko bumwe. Nk'uko amashati habamo umukara n'umweru, ukavuga ati nzayambara ku cyumweru, nzayambara nembeye, nabyo niko bimeze. Ariko yose banza guca muri uyu mugano. Burya n'umuti nafatanurishije baya abantu twawukuye mu rugano, abo twajyanye babibonesha amaso yabo, narwo nari narujyanye. Nari nifite n'aya mayugi buno yakora gashya, wayahamagarira ugakora icyo ushaka. Aya mayugi niyo iyo bagiye kukwimika ubuvuzi gakondo niyo bakuvugiriza. Mukareka mureke ukomeza akazi rero, wakoze kwemera kutwakira. Nawe kandi mwakoze.